Turabashuhuje bene data mugira igitondo cyiza. Uyu ni wa mwanya mwiza dusangamwe buri gitondo twigamo ibyigisho by'ishuri ryo ku isabato by'abakuze. Tugafatanyiriza hamwe rero kwiga no gusobanukirwa kugira ngo tubashe gutunga imitima y'ubwenge. Uyu munsi turi ku wa gatatu ku itariki ya 14 Nyakanga. Turiga icyigisho kivuga ngo kwihana kw'ikinyoma. Nk'uko bisanzwe rero ndi kumwe na mwene data Mutagoma Amoni. na Nzabamwita Pierre niwe bagiye gufatanya muri iki cyigisho. Reka rero tubanze twicishe bugufi dusenge. Urakoze data wera, tugushimiye ineza yawe n'urukundo biramukanye natwe muri iki gitondo, ukaba wongeye kudukangurira kwiga ijambo ryawe kugira ngo rifashe imitima yacu muri iki gihe kigoramye cy'ubugoryi. Uduhere imitima kwihana no guhindukira, kandi ubwo uzagaruka twe kuzakorwa n'isoni mubyeyi. Umutima wose ukwegukiye muri iki gitondo uduhana umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Murakoze cyane. Reka rero duhe umwanya Mutagoma Amoni abanze atwibutse icyigisho cy'ejo twize, hanyuma anadukomereze icy'uyu munsi. Murakoze cyane. Ejo twahoze twiga icyigisho cyitwa kwihana nyakuri. Kwihana nyakuri rero ni impano ituruka ku Mwuka Wera twahawe na Yesu, kuko yarabisezeranye, yayisezeraniye abigishwa igihe yaragiye gusubira mu ijuru. Arababwira ati nintagenda uwo mufasha ntabwo azaza, ariko ningenda azaza abigishe byose, abamenyeshe n'ibyo ntasize mbabwiye. Uwo rero niwe ubukubiye muri ibi byigisho, niwe dukwiriye gusaba cyane kugira ngo aduhe ubwenge ndetse n'imbaraga zatuma tugera ku kwihana nyakuri. Ingingo y'uyu munsi ku wa gatatu iravuga ngo kwihana kw'ikinyoma. Ku itariki ya 14 Nyakanga, uyu munsi rwose urabona yuko tugiye kuva mu rujijo. Abantu benshi bajyaho impaka, umuntu wese akumva ese mama narihannye, ese mama sinihannye. Ariko noneho hano iki cyigisho kigiye kubiva imuzi. Reka turebe amagambo hano ari n'ikibazo gitubaza ngo ni iyihe miterere yo kwihana kwa Esawu, Farawo na Yuda igihe basobanukirwaga ingaruka z'icyaha cyabo. Hano mu Baheburayo 12 umurongo wa 16 n'uwa 17 haratubwira ngo kandi hatabayeho umusambanyi cyangwa ukerensa iby'Imana nka Esawu, waguranye umugabane w'umwana w'ifura igaburo rimwe. 17 kuko muzi yuko hanyuma ubwo yashakaga kuragwa umugisha atemerewe, kuko atabonye uko yihana nubwo yabishakaga cyane arira. Se bavande, impamvu Esawu atabashije kubona uyu mugisha, impamvu ni iyi: nuko yagiye abona aya marira ye yari ari mu bwibasire. Yari arimo ubwibasire bwatumye yibasira mukuru we, kandi ni ukuvuga ngo iyo urira ushaka umugisha w'Imana nta muntu wibasira, ahubwo wibasira ububi bwawe. Niyo mpamvu hano nubwo yagize akagahinda, ariko akagahinda ntabwo kari ako mu buryo bw'Imana. Dusomere no mu Kuva 12. Mu Kuva 12 umurongo wa 30 kugeza ku wa 32. Kuva 12 umurongo wa 30 kugeza ku wa 32. Haragira hati: Farawo yibambura nijoro, n'abagaragu be bose n'abanyegiputa bose barabyuka. Muri Egiputa batura umuborogo mwinshi, kuko ari nta nzu n'imwe itapfuyemo umuntu. 31 ahamagaza Mose na Aroni iryo joro, arababwira ati nimuhabuke muve mu bantu banjye
mwe n'Abisirayeli mugende mukore Uwiteka nk'uko mwavugaga. 32. Mujyane n'imikumbi yanyu n'amashyo yanyu nk'uko mwavugaga, mugende kandi munsabire umugisha. Noneho muri Matayo 27 umurongo wa 3 turageza ku wa 5. 14 ntari umurongo dusimbutse. 14 umurongo wa 3 n'uwa 5. Okay. Yeah. 14 ni kuva nyine umurongo wa 3 kugeza ku wa 5. Haragira hati: Farawo azavuga Abisirayeli ati, bahabiye mu gihugu, ubutayu burabakingiranye, nanjye ndanangira umutima wa Farawo abakurikire, nziheshereza icyubahiro kuri Farawo no ku ngabo ze zose, Abanyegiputa bamenye yuko ndi Uwiteka. Abisirayeli babigenza batyo. Umwami wa Egiputa bamubwira yuko ubwo bwoko bwacitse. Umutima wa Farawo n'iy'abagaragu be irabahindukirira, barabazanya bati, twakoze ibiki kurekura Abisirayeli bakava mu buretwa twabakoreshaga? Yisubiyeho icyo yari yavuze, kandi yagaragaraga nk'umuntu ufite agahinda koko yihannye. Noneho hano muri Matayo 27 umurongo wa 3 aragenda ngo maze Yuda wamugambaniye abonye ko urubanza rutsinze Yesu, aricuza, asubiza abatambyi bakuru n'abakuru bya bice by'ifeza 30 ati, nakoze icyaha kuko nagambaniye amaraso atariho urubanza. Ariko bo baramusubiza bati, biramaze, ni ibyawe. Urumva neza yuko ahangaha na Yuda nawe yagaragaje umutima ubabajwe nuko yakoze icyaha, ariko noneho nta kintu byajyaga gutanga. Ikintu byakoze nuko byamushyiriye kugira agahinda gakabije karenze, ariyahura. Niyo mpamvu na Farawo nawe byarangiye n'ubundi urupfu rwe n'ingabo ze icyo byamuzaniye, ka gahinda yagize ndetse no kutumvira yagize, byamuzaniye urupfu kimwe na Yuda wiyahuye. Urumva ko Esawu, Yuda, Farawo bose ni ukuvuga ngo bari bafite kwihana kutari ukuri. Noneho hano hari amagambo makeya tugiye gusoma avuga ngo abantu benshi baterwa agahinda nuko bacumuye ndetse bagahinduka byanikize kuko batinya ingaruka yabyo. Bene uko si ukwihana Bibiliya yigisha. Barizwa n'ishyano bagusha aho kurizwa n'icyaha, nk'uko Esawu yagenje abonye ko abuze umugisha wo kuragwa ibya se. Yuda Isikariyota amaze kugambanira umwami we yaratatse ati, nakoze icyaha kuko nagambaniye amaraso atari ku rubanza. Hano turi kugenda tubona tumaze kwihana kw'ikinyoma kwa Esawu, ndetse tubonye n'ukwa Yuda. Reka turebe ukwa Farawo icyo aya magambo agiye kubivugaho. Hano harakomeza havuga hatiri, Imana yahaye Farawo ibihamya bikomeye cyane byerekana imbaraga zayo, nyamara umwami arinangira, yanga kumvira umucyo. Buri kwigaragaza kw'imbaraga ihoraho kwirengagijwe nawe kwatumye arushaho kugambirira kwigomeka. Imbuto zo kwigomeka yabibye igihe yangaga kwemera igitangaza cya mbere, zabyaye umusaruro wazo. Aya magambo yakuye mu bakurambere n'abahanuzi
paje 268. Noneho baratubaza ngo mbese bizagendekera bite umunyabyaha utihana kandi agakomeza kuragiriza agatinda kwihana kugeza mu gihe cy'ahazaza? Bizamugendekera gute? Yohana 12:35 n'uwa 36 tubwira uko havuga. Yohana 12:35 n'uwa 36 baragira bati, Yesu arababwira ati, hasigaye umwanya muto umucyo ukiri muri mwe, nimugende mugifite umucyo, butabiriraho mukiri mu nzira, kuko ugenda mu mwijima atamenya iyo ajya. 36 Mwizere umucyo mugifite umucyo, kugira ngo mube abana b'umucyo. Barakoze cyane. Noneho mu Baheburayo 3:12-15 naho Abaheburayo 3:12 haragira hati, 3:12 Nuko bene data, mwirinde hatagira uwo muri mwe ugira umutima mubi utize umutera kwimura Imana ihoraho. Kugeza 15 Ahubwo muhugurane iminsi yose bikitwa uyu munsi, hatagira uwo muri mwe unangira umutima n'ibihendo by'ibyaha, kuko twahindutse abafatanije Kristo niba dukomeza rwose ibyiringiro byacu twatangiranye ngo bikomere kugeza ku mperuka y'isi. Nk'uko bivugwa ngo uyu munsi niwumva ijwi ryayo ntiwinangire imitima nk'uko mwayinangiye mu gihe cyo kurakaza. Akoze cyane. Urumva neza yuko hano ingaruka z'ibyaha n'urupfu ni ukurimbuka, ariko hano hagiye hatwereka inzira twanyuramo kugira ngo tubashe gushyikira ukwihana nyakuri. Abo bakristo bo kwizina bazaba bageze mu gihe giheruka cy'akaga gakomeye, batiteguye, bazatura ibyaha byabo bihebye mu ijwi ry'akababaro n'amagambo y'ubwihebe, nyamara ababi bazaba babaha inkwenene. Ababi bazaba babaha inkwenene. Kwicuza kwabo kuzaba kumeze nk'ukwa Esawu cyangwa ukwa Yuda. Abakora ibyo baganyishwa n'ingaruka z'ibicumuro byabo aho kurizwa n'icyaha bakoze. Ntibicuza by'ukuri kuko badatinya gukora ikibi. Bemera ibyaha byabo kubera gutinya igihano, ariko nk'uko byabaye kuri Farawo wa kera, urubanza ruramutse rukuweho bakongera gusuzugura Imana. Urumva neza yuko uku kwihana kw'ikinyoma, baravuga ngo umutego w'ikinyoma ushibuka nyirabakihahagaze. Nayo mpamvu ku kwihana ntabwo kumara igihe, byanze bikunze birangira uyu muntu abisubiyemo, asubiye mu byo yangaga. Rero ingingo yatubwiraga kwihana kw'ikinyoma ishoreje ahangaha. Reka mwene data nawe atwunganireho kugira ngo tugere ku musozo. Mu magambo make batubwiye yuko kwihana kw'ikinyoma ari ukwihana gutewe n'urubanza rw'ibyago bikugezeho. Yego. Atari ukwihana gutewe n'umutima utsinzwe n'urubanza w'uko wacumuye amategeko y'Imana. Uko kwihana rero ni ukwihana kw'ikinyoma, amaherezo bya bindi wari wihanye kuko ari iby'ikinyoma nyine urongera ukabisubiramo. Aha rero rwose Imana iduhe imbaraga zo gusobanukirwa n'iki cyigisho, tumenye kwihana k'ukuri no kwihana kw'ikinyoma, maze tuve mu bitagira umumaro, tuve mu binyoma, tugendere mu kuri, kuko kwihana k'ukuri guturuka ku Mwuka Wera, ukagutera kubabazwa n'icyaha no kukizinukwa no kutazongera kugisubiramo. Imana rero ibaho umugisha, kandi na mwene data arakoze. Imana imuhe umugisha. Mu byigisho byacu nakagaruka, nanone tuzongera tugaruke tuganire. Ibyigisho byacu biracyakomeza. Imana ibahire kandi mugire umunsi mwiza. Murakoze, namwe Imana ibahe umugisha. Amen.